mushiki wanjye mukobwa mwiza, maze unega amatwi mwibwirire ibyo ababyeyi bawe bari kukubwira niba uri impfubyi. Kandi niba unafite ababyeyi, nega amatwi mwibwirire ibyo ababyeyi bawe bakagombye kuba bahora bakwibutsa, ariko kuko bamwe mu babyeyi bacu bamaze kwibagirwa ubwabo, biza gutuma nawe batakumenya, kandi disi uri umwana wabo. Mukobwa wibona kuri mwiza, haba imbere cyangwa inyuma, kuko uteye burya, nagira ngo nkwibutse ko ntacyo urusha abandi bakobwa babayeho, abariho cyangwa se n'abazabaho. Mushiki wanjye, ndakwibutsa ko mbere ya byose uri mwiza pe, kandi icy'ingenzi kiruta ibindi, uri umunyacyubahiro, bityo haranira icyubahiro cyawe Imana yakwihereye. Uri umunyacyubahiro, waba uvuka mu muryango ukize cyangwa se waba ubyarwa n'umuhinzi uhingira abandi, rwose uri umunyacyubahiro, haranira icyubahiro cyawe. Mushiki wanjye, ubu uri igitangaza niba ukiri isugi, ariko niba utakiriyo kandi utarashaka, ntukiri igitangaza, wabaye basa bose cyangwa caguwa cyangwa se kiryabarezi, nk'uko ba nyiri kukwambura ubusigi bwawe birirwa bagukiniraho baguhimba amazina y'urukozasoni, kuko wabahaye icyubahiro cyawe kandi batagikwiriye. Gusa izuba nirirarenga, ufite andi mahirwe wituma ukomeza kwitwa ayo mazina yose. Mushiki wanjye, baguteze umutego umwe, gusa ijambo ndagukunda, nyamara bwaryo iryo jambo si ribi, ahubwo ibyo nyiri kurivuga baguhisha inyuma mu mutima we nibyo bibi. Mushiki wanjye, ibuka neza, cyangwa niba ukiri isugi, baza abakobwa babyara iwabo bazakubwira. Nukura benshi mu bahungu si beza, n'abantu babi kandi nibabubyumve. Uyu muhungu ubona ufite agasura keza, akubwira neza n'utugambo twiza, ukumva uramukunze cyane, burya bimenye arimo ikindi kiremwa utazi, uzamenya umunsi wamubwiye ko wabuze imihango cyangwa se uhamya neza ko utwite. Uwo munsi nibwo uzamenya neza wa wundi wararaga kwicaje umutekereza uwo ari we. Nuri kubyumva se, nguha urundi rugero, reba iwanyu cyangwa mu baturanyi, nta na rimwe urabona cyangwa se ni kangahe wabonye mama wawe arira cyangwa akubitwa na papa wawe. Niba iwanyu nabyo wabonye, ariko uhora ubyumva. Buryo papa wawe ubikora yateretaga, cyangwa uwo mugabo wundi kera yabwiraga uwo mugore we utugambo nk'utwo bakubwira, yansiko nziza na yasura nziza, byagiye he? Si bose aha nashakaga kuguha urugero rw'umuhungu wari we. Menya ubwenge rero, kwanze ibaze gato, ijambo ndagukunda no kuryamana bihurira hehe? Ni ukuri naho niba gukunda icya mbere yakagombye kugukorera ni ukukubaha, ntabwo ari ukugusaba ko muryamana. Mu yandi magambo, aba yagusuzuguye ku buryo abona uko umeze, ukwiye kwitwa indaya nka za zindi z'imatimba cyangwa mu migina. Ijambo ndagukunda ryakagombye gusobanura ko uri wowe ko naguhisemo, kandi ngiye kukubaha maze nkanagushyira mu rugo ukambera mama w'abana banjye, tugasangira kabisa n'agahiye. Ibindi bitari ibyo iyo ubyemeye witwa ya mazina nahoze mvuga n'andi mabi nk'ayo. Mushiki wanjye, none se ko wa mbere yagutize uwo mutego kandi akaguhemukira, kuki kandi uri kwemera cyangwa ugiye kwemera ko nanone ugwa muri wa mutego? Mwibiri banga, buri musore wese yifuza ko yashinga urugo n'umukobwa w'isugi. Si nkubeshya uzabaza ababyeyi bubatse uti ese koko iyo wubatse urugo utari isugi uhura n'ibibazo mu rugo rwawe? Bazakubwira niko se ukora rimwe, ariko ugahora wicuza mu buzima bwawe. Mubimenyerega, iyo umuhungu akubonye yifuza no kubona abandi, bityo akakuganiriza bagenzi be maze akanabagushumuriza ngo nabo baze bikorere iyo mikino yabo. Uzi ijambo ribi
nigeze numva mu buzima bwanjye. Ni mvuga benshi mu bahungu babwira bari iyo babateye inda bakunda kubasubiza bati se bati wese yo ku muhanda na utayikoresha. Iri ni ijambo ribi ribabaza nifuza ko wazabwirwa mu buzima bwawe kuko nirizigera rikuva mu bwonko na rimwe. Navuze byinshi reka ndekeraho. Gusa inama nkugira ni ukubaha Imana bityo ukiyubaha maze ukagendana n'abiyubaha kandi nkubwize ukuri nawubashye Imana ngabiha ababaye nawe rwose. Bahungu bavandimwe nshuti zanjye simenye ibanga ahubwo ndagira inama mushiki wanjye kandi wawe mama w'undi muntu nk'uko nawe ufite mama nyirasenge cyangwa nyina wabo w'undi muntu nk'uko nawe ubafite kandi ukaba wumva ko bagomba kubahwa kuko ari ukarabawe. Buri mukobwa wese akuriye icyubahiro wabyanga wabyemera niko kuri. Ndasaba wandemye ko yaho wari wese uri bukore subscribe, like and share iyi YouTube channel cyangwa si iyi link ko yamumera imigisha kandi ko yazamurinda ikamurindira abazamukomokaho bose ibihano bibabaza Uwiteka yateguriye abagome n'abagizi ba nabi yari Teacher Patriote.